Bavuga noneho ugakore usi. Bwa mbere mufashe urunguruka nko kwihanganira uyu munsi turabonana. Ntuzi ko ngira aka karwara rwose. How close do we have this? Nkagira. Bisa amazi. Hagusha ureba ibi njya kujyana gahunda nawe, nta kazi tuzongera kujya dukorana. Dore ejo bundi kwa Sibomana nabwo waje saa 8, twari butangire saa 6. Bisama. How many times did they tell you? Aha turashize noneho. Urimo satanisha ntabwo ari gusa. Bisa. Noneho reka nigendere, ubwo ayo mafaranga niba utayashaka ubwo Kabwana. Bise. Wanyumva? Nta masita unakumva. Wari ugiye kuyajana. Ngaho yampe. Umuntu wahagisha. Yampe nta kibazo. Turaza kuvugana. Mbese yari umuntu yari mu nzu nabwo aba arimo kwirukanka. Tagura hano kuntu hari ubushuhe. Inzu yanje irimo parafo barayimanuye bayigeza hasi cyane, noneho izuba riri kuva haba hameze nk'umuntu uhaye uri wicaye impande y'imbabura. Wetin be this? Jesus, Jesus. Ndaguketse. Unkeka ibiki? Sha, nguketse amababa. Jewe ngira Nubwo amababa? utari inyoni iguruka, ariko nguketse amababa. Amababa ngira. Niba nta faranga ugiye kumpereza, ngaho genda nta Nguhereza kibazo. kandi twari dufite akazi nawe se nta kazi uzi ko twari dufite? Ako kazi ntako ntabwo ngigakoze. Ariko sinumva mbaze kugenda azi ko umuntu uri gukinga nta nubwo uri gukora akazi. Ndananiwe, maze igihe nshaka kuruhuka, si ubona ko nari njyana? Sawa, reka ni ariko ubwo ngo wasanga hari icyana muri kumwe mu nzu aho ngaho. Njewe? Ubu ndabizi ubwo ari wowe. Uzabaze uko mfite amasengesho y'igihe kirekire nta mwana nazana mu. Sawa nyine, reka nigendere ubwo ngubwo. Oya, genda. Ndakuzi ubwo ari wowe, ubwo ngo wasanga uri kumwe n'icyana mu nzu aho ngaho, wowe waranze ngo nguke. Njewe uzabaze nta muyumbu uzana umwana mu nzu. Sawa nyine. Nyine igihe cyo gushaka nzobatumira muze dukore ubukwe, nta mwana urimo hano. Sawa, reka nigendere, ubwo ako kazi nyine uragahibye. Bayi. Bavuga noneho ugakore usi. Sawa nyine, bayi. Aha turashize noneho. Urimo satanisha ntabwo ari gusa. Aha turashize noneho. Urakora iki wagipfu? Wetin be this? Urakora iki? Sinabimubwiye ko nigendeye akazi ntiwarukanze. Uragenda ukagendesha umutwe nk'uruyuzi. Uragenda uko wawe ureba umugore wanje. Aha turashize noneho. Nijoro bakubwiye ngo ugende ufate umukobwa umeze nk'igifuka gipakiyemo ibyondo, ugende umugire umugore wawe, tuzane n'utwana twa maneke, abana bakuze neza, bakamenya ibiryo bagomba kujya kugira umubiri wabo ukomeza kuba ukuntu ugomba kumera. Ukagenda ukazana kiriya kigore kirya kikabivanga n'ibitoki, kikavanga n'inzogi, byose kikagenda kikabyibuha, kimeze nk'uruzuru rw'imodoka z'Abashinwa. Umva wa kagabo, zogukandagira ku mutwe, umunsi umwe nzokwica. Ibyo byishe uhaye utuntu uzahariye ureba umugore wanje, nzoyonagoramo umere nka Samusoni. Uzi ko Samusoni Yesu we! Eh? Samusoni ukuriya kumukuramo ari amaso, ntabwo ari igihano gusa c'Imana c'Abafilisitiya, ahubwo nuko yakunze umugore w'umunyamahanga. Yesu! Nawe ngiye kugukuramo amaso. Niko wa kagabo, akabona aka kagabo kadafite n'urwara rwo kwishima, gafite imwemwe wagira ngo Aha turashize nta noneho. soni. Wowe uranukira umugabo, noneho nanjye ukarenzaho ukanuka ngo ndi igiki sha, ngo ndi igiki? Akagabo- Oya, ngo ndi igiki wa kagabo we? Uretse- Uziko nakumena Ugenze njyewe. gake, akagabo ni njewe canga ni kino gicucu gihaye ikirungo? Urongera ukanukira umugabo wanjye. Urabona aka kagabo wagira ngo ntabwo karya, wagira ngo ni imbwa yo mu itumba. Jewe, iyi niyo mbwa yo mwitumba ihaye irungu. Ntiwongere kunukira umugabo, nakubarura wowe nani. Kirimo kiravuga iki? Wowe urimo kuvuga ngo ese nta isoni ufite? Banza wirebe, urebe ukuntu utumbaraye aho ngaho. Karabu udashinga. Niko se mukobwa, niko Niko. uri kureba wagira ngo wamize agashashi wowe. Hehe. Ubundi urarya. Reba umwana ufite taille yawe. Sha, ntataye kabisa. Kandi ubwo usanga nawe Ubwo taille ni utarabyara. iki? Nta mwana ufite ungana gutya, utumbara ameze nk'ikibingani cya benji gatitse umanukamo amavuta. Yego. Eh? Rwose. Ariko ubundi chéri, ubundi ko numva ngaha ubundi habaye urubanza rukomeye cyane, numva muri gutongana, ubundi habaye iki? Kubizi ko nkunda gusenga, ndi umunyamasengesho, ntabwo nja nkunda gutuka. Wetin be this? Jesus, Ahubwo Jesus. nje ndaje nje ngo twoge, sanga iyi nyana y'imbwa, iki gicucu, iki gifu kiryamye hariya, uko woga amaso cyayoherejemo imbere. Ariko se buretse gatoya, uracyakomeje kunukira umugabo? Kurumva uyu ni Mwereke. umugabo. Mwereke aho akaga Uyu ni kabera. umugabo. Canga ni umuntu w'igicucu w'igipfu udafite ubwenge nawe. Nawe uraza kumpengereza, ushaka kureba icyo isinga uriya mugore wawe. Aha turashize noneho. Ntabwo usanze ejo niriwe nzengerezwa, urumva? Buriya nari ngusezeye nitahiye, ngize ngo ndakase nikubita hasi mbera nk'urwaye igicuku, mpita nsinzira ahangaha. Si wowe unkanguye? We chéri, reka nane n'izi cipare wajya ntabwo zirya. Ngwino Iyi. twigendere. Ubundi ubwo murarya muri basinze urunyonga. Icipare namwe. Ko murakagwa muri wesizire. Mutumbareyemo amabyi, noneho ni mwebwe mumeze neza. Ariko ubundi chéri, usiko umwe muri munywera muri douche ntarasoza no koga kubera urusaku rwanyu. Ntabwo ari urusaku, nari kukureka ukoga bawe bakurunguruka. No, iyo umukuru banase ukamujyana hirya mukireka kunsakuza, nkabanza nkoga nkasoza. Nari ngiye kumufata nkamushwanyaguza nkuko Samusoni yafashe intare akamafata urwasaka rugira gutya. Rwose namwe Ko murakabije. utagubona. Mwaba mufite ibyanyu mupfa mwangiza mu Ntabyo dupfa, ni wowe barungurukaga. Si muziranye se? Nabonye musanzwe muziranye. Twaba tuziranye akaza akakurunguruka. Eh, ntabwo namusanze ku muryango muri kuganira. Umubiri wawe ni Cyangwa musanzwe projecteur. mubikorana. Umubiri wawe ni projecteur ku buryo aza akareba filime. Erega nta n'isoni ufite, uratinyuka ukambura ubugambo uva muri ubwo busi twagumeze n'ayanjye nawe Nyamirambo bazanaho utuntu. Ariko mwarimoye. Tugende, si warangije koga? Ngwino nguhereze 3000 ugende wishire mu moto y'icatanu. Urarinda uvuga ngo 3000, 3000, 3000, njyewe 3000? Oya, vayo, vayo, njyewe ntabwo Aha ntagize. turashize noneho. Njye nakudefanze kabwa, urananiye, we no kurunguruka ayo maso keretse nyakuyemo nta soni, urananiye pe. Ako se wa mugabo we, usibye iriya kipari koko inanutse wajyaniye igufwa ubwo ko nanjye ubyibushye gutya gukidoma, ntabwo ubonye kuko ndi mwiza, ntabwo ndi umugore wa mwiza, singuhaye. Kumva nawe amafaranga angahe? 100 mani. Wakoze iki? Ari 100 ninde wagiye undi hejuru? Eh? None wanyicundagaho wumva ari amacunda y'amata barimo baracunda se, wumva ari 100,000 utabima karaba kantu. Wakoze iki? Nyakoze iki? Wakoze iki? None wanyidundaguragaho hejuru wumva ngo nta kintu nakoze. Aha ikibazo ni ico. Ngwino nawe tugende unje hejuru umpereze izo Kagende faranga. bukwirireho. Ngwino nawe umpereze, ngwino tugende unje hejuru. Tugende umereza yanjye. Inde? Rama yanjye. Ngwino tugende unje hejuru. Rama yanjye. Oya, ngwino tugende. Urama yanjye. Ngwino, nimukaje mukangisha abantu ibyo bintu. Urama yanjye nta mikino. Ujya kurunguka ibiki? Nanze hariya, nanze kuguteza buriya bugoryi, urumva? Ndakudefanda, umugore muzima n'udefanda umugabo we mu makosa. Nakwica, nakwiga. Kabwa, wamburanye iki? Wamburanye iki, wa mugabo? Wamburanye iki? Wamburanye iki? Uziko mbyumvisha ntaranambara nkahita nza nk'utabaye. Si ugiye kuvuga wisakuriza, itwigira mu matwi, twigira mu matwi. Ese Kabwa, vugisha ukuri, njye kubaza ikibazo kimwe cyonyine, sibyo? Wamburanye iki? Kinsubiza nyine uti nakuburanye iki? Niyo mpamvu njya kurunguruka. Si ubwa mbere mufashe urunguruka nkakwihanganira. Uyu munsi turabonana. None ntuzi ko ngira aka karwara rwose? Aka karwara nkagira. Ubu si kuko nzakihanganira njyewe. Munsi nzabigire ko uzi ko twagiye no kwa muganga bakampa ibinini, gusa cya kintu ntabwo nakinyweye uyu munsi. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite utanyweye ubwonko ibinini bwinshi? n'uzi indwara urwaye. Ariko nawe wajya unyibutse, ntabwo wanyibukije. Wibutse ryari se? Igitondo wazindutse cya rubika, reba izi saha. Ubundi iyo nakinyweye nyine ntabwo ndunguruka, urabizi. Utazangwaho, utazangwaho kamwe. Nyine mbabarira, ntabwo nzongera.